Mwiriwe neza, nizere ko mumeze neza. Ese waba uri umwe mu bibaza, ese inka za kera zabaga zifite amazina ki? Iki kibazo abantu benshi bakunda kukibaza, ukumva inka yitwa gusa. Hano ntabwo turi bujye mu mabara, ariko uzumva hari inka zitwa impata, zikitwa inyarurembo, inka akajya kumva ukumva yitwa intahira nyine, ari ibyiciro biteye gutyo, ariko wowe ukaba ubyumva ariko ukaba utazi igisobanuro cyayo cyangwa se impamvu zitwa gutyo. Ni nayo mpamvu rero uyu mwanya naguteguriye amazina cyangwa se ibyiciro by'amazina y'inka uko byagendaga bikurikirana. Hari uburyo rero inka ubundi zitwaga bitewe n'aho nyirazo akomora izo nka. Tugiye guhera rero ku nka ya mbere. Inka za mbere zari mu cyiciro cyitwa impata. Ubundi icyiciro cy'impata ni inka za nyirazo zihariye, ni ukuvuga ngo ashobora kuba ari inkwano, ashobora kuba ari indongoranyo, ashobora kuba ari ingororano, ashobora kuba ari n'ibindi n'ahandi hantu yagiye azikura, ariko nyine azihariye. Muri make zaragize ute? Zaraciriwe n'isuka ye. Rero ntizashoboraga kuba bazinyaga cyangwa se ntizashoboraga kunyagwa, keretse nyirazo yanze wenda gutabara cyangwa se yanze kubika inkike y'umwami, nibwo bashobora kuba bazinyaga. Ntabwo rero bazimunyagaga ngo wenda zihabwa undi muntu runaka, ahubwo zahitaga zihabwa umwana we utaragira ute? Utarabyara, umwana we utarabyara cyangwa se atarubaka inzu ngo ashake. Bahitaga bagira ute? Baziha umwana we. Iyo wonyine kunyagwa nyine bahitaga bazimuha. Ubwo tubonye icyiciro cya mbere, ni inka z'iki? Inka z'impata. Tukagira rero izindi nka zitwa inka z'inyarurembo. Izi nka rero z'inyarurembo ni inka zabaga ziri mu mutwe w'inka runaka, ariko zikaragirwa bugufi y'umutware, zikaragirwa bugufi y'umutware w'ingabo cyangwa se bugufi y'ibwami. Kuvuga ngo zabaga ni inka z'inyarurembo, umva ko nyine zo zabaga ari inka zibarirwa mu mutwe uyu n'uyu, abataneshwa n'indi mitwe igiye itandukanye. Noneho zikaba zitajya kure y'ibwami cyangwa se ngo zijye kure y'iki? Y'umutware uyobora aho hantu, y'umutware w'ingabo uyobora aho hantu. Tukagira rero izindi nka rero zitwa intahira. Izi nka rero z'intahira zo zari inka zatahaga mu rugo rw'umutware kugira ngo wenda zikamirwe abarimo muri urwo rugo. Izo nka rero zikitwa intahira. Ko impamvu zitwa intahira ni uko zatahaga mu rugo rw'umutware kugira ngo zikamirwe abari muri urwo rugo bose. Tukagira rero izindi nka zikitwa intarama. Inka z'intarama rero yabaga ari inka zatahaga ibwami. Inka zose zatahaga ibwami zitwaga intarama. Turenze rero ku ntarama, ubundi bwoko rero twavuga ingishywa. Ubundi ingishywa zo yari inka zimeze zite? Ubundi iyo bavuze ubwoko bw'ingishywa, ni inka zaherekezaga umutware mu ngendo ze. Umutware yagendaga, inka yitwazaga zitwaga ingishywa. Tugiye kureba rero ubundi bwoko bwitwa inkuke. Inkuke rero yari inka zimeze gute? Iyi yari inka rero, tuvuge umugaragu, ndatanga urugero, tuvuge ndi umugaragu, njye ndi umugaragu, mfite databuja. Noneho kandi ntabwo biragaragara ko wenda habaho ikintu cyitwa amafamu, ariko icyo gihe ntabwo habagaho amafu, habagaho amafu, sinzi ko byitwaga icyo gihe, ariko aho inka zabaga, aho zabaga ziri. Noneho tuvuge njye ndi umunuza, ndi umugaragu, ndagira izo nka, nzitaho. Noneho bibaye ngombwa ko nzimwoherereza ngo zigire ute? Zimukamirwe, nzohereze databuja. Mu magambo make, inkuke ni nk'umugaragu yohererezaga sebuja ngo zimukamirwe anywe amata. Izo nizo zitwa inkuke. Tugiye kureba ubundi bwoko rero. Ubundi bwoko ni ubuhe? Tugiye kureba inka z'ubumanzi cyangwa se inka y'ubumanzi. Ubundi inka yitwaga iy'ubumanzi cyangwa zitwaga iz'ubumanzi yari inka z'uwabaga yarakoze ibikorwa byiza ku rugamba. Ubwo yohererezwaga iyo nka kugira ngo nyine zimwiteho, zimukamirwe ndetse zinororoke, ko yabaga yarakoze ibikorwa byiza ku rugamba. Ikaba ari ubwoko bw'icyiciro cy'inka z'iki? Inka y'ubumanzi. Tugiye kureba rero ubundi bwoko. Ubundi bwoko tugiye kureba inka y'indabukirano. Ubundi inka y'indabukirano yari iteye ite? Ubundi yavuze inka y'indabukirano yari inka yahabwaga umutware wagiyeho nk'ikimenyetso cyo kugira ute? Cyo kumwimika cyangwa se cyo kumuyoboka, bakamuha iyo nka nyine agiye hari mushya. Noneho bamuhembaga inka y'iki? Y'indabukirano. Ubwo ni ubundi bwoko nabwo tumaze kubona, cyangwa se ikindi irindi tsinda ry'inka nyine muri ubwo buryo nyine bw'ibyiciro. Tugiye kureba ubundi bwoko, tugiye kureba inka y'umuriro. Ubundi inka y'umuriro yahabwaga abantu cyangwa se yahabwaga umuntu iyo yabaga, tuvuge, yari yigometse ku ngoma bakaza kumunyaga. Iyo yamaraga rero kunyagwa, byashobokaga ko habaho abajya kumusabira umuriro, bamara kumusabira umuriro bakaza bakawumuha, hitwa inka y'umuriro. Iyo nka y'umuriro rero bayimuhaga kugira ngo bagaragaze ko bagize ute? Bamukomoreye. Iyo niyo nka y'umuriro. Ushobora kuba wenda wibazaga muri aya matsinda, ukajya kumva umuntu wenda uri kwiga nk'Ikinyarwanda mu mashuri ya segonderi, cyangwa se uri kwiga mu mashuri yisumbuye, cyangwa se muri rusange, uri kumva ngo bamuhaye inka y'umuriro, inka y'ubumanzi, inka y'inkuke, inka y'ingishywa, inka y'intarama. Ntekereza ko wenda waba usobanukiwe. Rero ntitwakwirengagiza ko hari n'izindi nka zatangwaga icyo gihe, nk'urugero inka y'indagizo, akakuragiza inka, byahozeho ibyo bintu. Hakaza inka y'intizo, umuntu akagutiza inka, wenda mukaba mubanye neza, mufitanye igihango, yewe tereke n'igihango kuko twabonye igihango icyo ari cyo, wenda mukaba mufitanye ubundi bushuti bwenda gusatira igihango, akaba yabwira ati: "Rero mfite inka nyinshi, mfite amashyo, mfite magana, akiriye inka igende igukamirwe, igende igutungire abana n'umuryango." Hakaza rero inka y'inziturano, kuziturira, wenda tuvuge hari ibyo wenda yaguhaye inka, noneho urugize gutya urayimusubije. Hakabaza inka z'indongoranyo, inka y'intizo twayibonye, tukagira inka y'inyiturano, akakwitura kuko wamugiriye neza, tukagira inka y'inzibacyuho, tuvuge wenda mufitanye nk'ikintu hagati, icyuho ubundi ni nk'ikintu kitameze neza, icyaha, cyangwa se kugira ngo nyine hari icyo ushaka gukemura, yego, akaba yayiguha. Inka y'iteto yego yaratangwaga, inka y'ibisiga yaratangwaga, inka y'ibibero n'ibindi. Urumva ko ibyo twarebaga amoko y'inka, ibyiciro nyine, ibyiciro by'inka dukunda kuvuga tutazi, inka z'ubumanzi, inka z'ibiki. Ndizera nyine hano urasobanukiwe. Ubwo tuzaza twirebera ibindi bikurikiyeho. Gusa icyo nabasaba ni ugukora subscribe, like and share, tutibagiwe na comment, kugira ngo nyine njye ndeba ko buri somo nshyizeho hano ubasha kuryumva neza. Ndabakunda cyane rero. Nyagasani nakomeze abamere umugisha umunsi ku munsi, kandi niba utemera Imana, emera kibaho. Bye bye.